reka tugusubize twongera kuguha ikaze wakaze subscribe kurengezaho na TV. Urukuta OKX rumaze kugenda rwubaka ibikorwa bigendanye no gucuruza cryptocurrency no kugaragara mu ruhando rwa coin ibasha kuba iri ku gaciro keza, nuko ubu tuvugana ifite n'abanyamuryango mesh, ariko yongeye gushyiraho igihembo ku bantu bitabira no bitango ni X drops, ngo ni X drop club, ni ya drop bakize hanze ariko bavuga ko bagomba gutanga igihembo. Okay, hano ngaho ukuntu ibintu bimeze nuvuga ngo ku bantu bagomba byibuze guparticipatinga muri no X drop bagomba guhembwa nyine hateguye ibihembo 500 bya Pi. Ari amakuru ubona kuri no rukuta, ariko iyo usubiye n'inyuma kuri no platform no turayigarukaho bita ngo BCN News, ni platform itangaza amakuru nayo yabashe kubijoininga Pi ecosystem, nayo turayigarukaho. Pi irimo iragenda ko bisa yubaka ibintu bikomeye cyane. Mu itangazo rya BCN News yagaragaje ko nino bita ngo ni exchange ya OKX yamenyesheje Pi kwa timu ko yashyize hanze icyo bita X drop, ariko izanatanga ibihembo by'ibihumbi 500 bya token ku ba subscriber of X drop club, ku bantu nyine bazabasha kugenda bagura ino coin bita ngo X drops club. Icyo ni igihembo nyine bo bashyizeho. Niyo ushaka kugira ngo uraka amakuru yizewe uraza ku rubuga rwa OKX urasanga neza aya makuru kuko bayatangaje. Bayita X drops club, uvuze ngo bakabwira abantu ngo holding ibihumbi 10 byibuze in crypto, ndetse baguhe reward za Pi. Okay, ikindi ugomba gusobanukirwa iyo turebye kuri no platform bita BCN News, urabona ko ari platform itangaza amakuru atandukanye ryo no hino yo ya joininze Pi ecosystem. Nayo butuvugana ifite abantu bamaze gustakinga bitarenze imisi 3 ba stakinze Pi zigera hafi muri miliyoni. Reka tumanuka turebera hamwe ino bita BCN News, amakuru nayo yayo ari kwigaragaraho, ariko by'umwihariko menya ngo ino platform yamaje kubibona attention nyuma yaho nyine joininze Pi ecosystem. Ubwo benshi barayizi. Reka duse nk'abaza kurebera hamwe ama dApps yandi yongereyemo. Ngira ngo uriya platform ita BCN News itangaza amakuru yo hirya no hino ku isi ibintu biri kugenda biba. Ifite aba subscribers 1,300,000 kuri X, na abantu bayikurikiye. Rero reka turane koko ni bino projet cyangwa se no platform nayo iri mu zajoininze ecosystem. Urabona ko Pi ecosystem ni bagenda ibona abantu bafite imbaraga. Urabona ko nacyo igice cyahindutse, abantu babyumve neza, cya gice cyarahindutse. Bashizeho igice cya mainnet, service, testnet, app studio. Urabona ko Pi kwa timu bagenda itandukanye ibintu. Igice cya service baba bagufitiye mbere na mbere ko twinjira kuri BCN News, kambanze nkwereke services ziba zihari. Bakwereka ama exchange aguha service yo kuvunja amafaranga yawe ya Pi, urabireba. Aha ni uzajya unamenyera exchange wakorana nayo bitewe n'uburyo nyine listings urazireba. Hano exchange ngizi hano, exchange 6 ngizi hano. Reka dusubire inyuma tuve muri izitanga service za peer to peer na transaction yo kubitsa. Ujye kureba ziri muri testnet nazo urazo zisanga hano. Dore coin izo, dore project ziri muri testnet ngizi hano. Izi ni project ziri muri testnet zitarahabwa go ahead, urabireba neza. Dore ngiyi bita BCN News, focus news update, igwa amakuru yose agezweho. Ubu tuvugana nyuma y'igihe gito cyane ijoininze yahise ibona 400,000 na bya staking izari zazamutse ariko zongeye kumanuka. Okay, reka dukane kuri ya platform nakubwiraga imaze kugira review y'ibihumbi 2. Iyi ni actively staked, haraba stakinga mu minsi 3 cyari bakitongera gasubirana coin zabo. Nibi gutangaze kuba yari kuri miliyoni mu masaha yashize ikaba yagabanutse. Nyine abantu ba stakinze bongeye basubirana coin zabo kuko ba stakinga igihe gitoya. Ngiye hano yo bita ngo BCN News, ngiye hano ya joininze nayo. Iyi ni platform iguha amakuru. Iyo ushaka kumenya amakuru yimbitse muri no application barakubwira ngo nagiriya ni verified, ariko ushaka kujya mukareba ni ibiki biyirimo. Okay,
ino imaze iminsi itarenze 3 rwose iri gutrendinga bikomeye cyane. Ino ngiyi ikintu umwihariko ifite yo noneho yaje ishyira ibintu ku murongo, urabona ko ni platform yo noneho iguha amakuru yose y'ukuntu ibintu bihagaze. Abantu bashaka amakuru dore tuzatubagezaho amakuru y'uru rubuga kuko narwo rubuga rutanga amakuru yizewe cyane. Mu bintu hano ino bita Biska News igufitiye ngo ibigufite amakuru y'ama update ari no ya makuru nagusomeraga ihita inazana ikashyira ikakwereka ngo OKX yahisemo kwa timu ndetse nanayimenyesha ko ya dropinze ya drop ya X Drop Club ndetse igiye gutanga ibihembo byo 500. Official launch the campaign ni campaign yatangijwe izasiga 500 bya Pi bihembwa abantu bazitabira neza bagakora ibisabwa. Ubona iyi ni platform yasitanya no gukora neza cyane mu buryo butandukanye n'izindi. Dore noneho ino platform yahise izanamo amakuru ibintu bitandukanye. How did Pi network get millions to mine crypto? Okay, ibi byose tuzagenda tubigarukaho gake gake kandi bizagenda bifasha abapioneer batandukanye. Games ngize hano news yuje kuri news amakuru yose ahari all news hari amakuru yose ya Chainlink hariho Bitcoin kila kitu hano kirahari. Okay, reka sasa rero dusubire nyuma gato. Ibi biratanga ishusho kuri Pi ecosystem. Kuba project nk'izi cyangwa se platform nk'izi zitangaza amakuru izikurikirwa n'abantu benshi ziri kugenda zigaragaza imbaraga mu bijyanye no gushyigikira project ya Pi. Ibi ni ibintu byongera gutuma abantu bagomba gutekereza neza ko nyine mu hazaza ha Pi nyine hazagenda habona imbaraga zitandukanye nk'uko twe tubibona. Murabona amadapu siri menshi, abantu bifuza gukorana na Pi nabo barahari, ariko ikibazo ni open mainnet. Ariko twongera kwibutsa nuko ejo ari wa munsi wa open Pi open day today, ni umunsi nyine Pi izongera ikamenyesha abantu nyine ibigendanye n'impinduka zagiye ziba, ikongera kubibutsa neza achievement zagezweho nyuma y'uko open mainnet ibaye tariki 20 z'ukwa kabiri. Ni naho izagaruka ku bintu biri guteganywa nyine kuri uno mushinga, ni naho izagaruka ku bigendanye no kongera kwibutsa abantu iby'ingenzi bagomba gukora. Yaba bafite ibibazo bya za tentative KYC ubwo babitangazeje ibintu byose baba bishyize hamwe. Iyo tugiye kuri blockchain abantu benshi kugira ngo babe bamenya n'ukuntu ibintu byifashe, hano niho usanga ya makuru ya transaction ziri kuba, abakore migration, supply rusange uko ihagaze, iziri gusirikira, iziri lock up, byose hano niho bisanga. Iziri mu buryo bwa migration zimuwe nano zisanga. Yes, ayo na makuru yose tuba tugomba kugenda tugarukaho kuko aba ari ingenzi cyane. Iyo uje kureba ku bigendanye na testnet, urabizi neza ko hastangiye icyo bita testnet version 26. Iyi niza tuma habaho noneho guha ikaze ibigo bitandukanye bikaba bishobora none kwiconnecta nk'icyo bita smart contract address, gutuma habaho amadapu kuba yakiconnecta. Byose hano ni ibintu tugomba kwitega. Mu bindi bintu tugomba kuba dusobanukirwa nuko Pi yagize ingaruka mu manuka ry'agaciro nk'uko Bitcoin byayibayeho n'izindi coin nk'uko byazibayeho. Rero abantu bagomba kwihangana bakaba patient, kubera yuko ntabwo ari Pi iri kuba crash ngo izindi coin zo ziri kuzamuka. Pi nta kibazo ifitanye no kugwa kw'agaciro, ahubwo ikibazo gihari ni uko ibibazo abapioneer bafite byakemuka. Ikindi gihari ni uko Pi yo iracyakeneye nyine gushaka abashoramari, gushaka abantu bashobora kugira uruhare mu izamuka rya ecosystem. Hano uje habona ibintu bitandukanye, ama operator, data, payment ziri kuba, ama offer, ibyo byose hano biba bihari. Byose uraza ukareba amakuru ku bintu biba bimeze. Aho tuzadusanga trades zabaye, dusange tureba ama transaction y'ibyabaye, ibyo byose uzajya ugenda ubibona. Export data GCV, ayo makuru yose agenda hano agarukwaho. Twongera kwibutsa ko nk'ibisanzwe Ninjiza Online TV, ushaka kudukurikirana amakuru ingenzi cyane wadukurikirana. Gusa ikintu ugomba kumenya nuko amakuru ya Pi tuzakomeza kuyakurikirana hafi tukugezaho update z'ingenzi cyane. Cyane ko ejo nitangazo riri butangwe na kwa team tuzagerageza kuzana amakuru uko ibintu hagaze, abapioneer bamenye aho ibintu babiri kugana. Twongera kwibutsa nuko ejo ni umunsi wa Pi today,
aho Pi izamurika ibikorwa bimaze kugerwaho n'igiteganya mu minsi iri imbere. Okay, reka tubone muri video ikurikira.